Aman Olivier ni umuhungu wa Minisitiri w'ingabo. Minisitiri w'ingabo uyu munsi yitwa Jivenarimarizamunda. Mbere yuko ajya kuri uwo mwanya yari Commissaire General, Commissioner General wa RCS, urwego rw'amagereza mu Rwanda. Mbere yuko ava kuri uwo mwanya yari Deputy Commissioner General muri Polisi y'u Rwanda, yari umuyobozi n'ubundi mukuru muri Polisi y'u Rwanda. Ni ukuvuga ngo n'ubusanzwe ku iranka mu gisirikare ari ku rwego rw'aba generali. Akaba rero ari impamvu ivuga ngo n'ubundi imbere yuko ajya muri Polisi yaravuye mu gisirikare. Harimo abantu b'abantu biyubashye bakomeye bafungiye ibyaha bituma bazamaramo igihe, viole, ibiyobyabwenge, kubicuruza n'ibindi, imiryango yabagereje bikanga, urugomo se. So harimo n'abandi bantu rero bakomoka mu miryango ikomeye y'abasirikare, y'abapolisi, y'abayobozi bakomeye. Ariko mu Rwanda, my friend, ibyo perezida yavuze nibyo, nta muntu uri hejuru y'amategeko, abo bose barafungwa. Aman rero tuyizere Olivier, ubu ngubu njyewe aho mperukira kereka niba yaragarutse mpavuye, ntawe uri Mageragere. Akareka nta ntuza ahantu ari. Yagiye kwa muganga, hanyuma niho yatorokeye. Uburyo yatorotsemo, hari amakuru numvise ntazi niba ari ukuri. Hari amakuru avuga ko ashobora kuba yaratorokanye n'umucungagereza, abandi bati ni ibihuha, ibyo simbivuze nk'amakuru. So sans raison dit, nibyo numvise. Ariko nanjye nzakurikirana kubera ko ahantu nari ndi ntabwo nabashaka kubaza umuvugizi wa RCS, ubu ndaje mubaze. Abandi bantu namwe mwumvise ko mu kiganiro cya mbere nabivuzeho murabaza cyangwa nari ikiganiro kirasohoka ko ngewe na kiganiro nababwiye uburyo natekereje kugikora nyuma nkirangiza ikindi avuga ngo reka ni inkuru nyitegure izaba iri standby. Aman Olivier ni uko yatorotse. Nagira ngo mbabwire rero yuko nyine abantu muri hanze mumenya amakuru make kurenza amakuru abari muri gereza, abari amakuru menshi kubera ko ibihe byiza. Nanone wowe ukurikiye Ukwezi TV uri mu Rwanda hirya no hino cyangwa se uri mu mahanga mu bihugu bitandukanye, ngarutse kugira ngo nsoze ibyo natangiye. Mfite ibintu byinshi natangiye kandi ngomba kuzasoza kandi nkabisoza neza, ngaha amakuru abanyarwanda ko bikwiriye mu kiganiro. Wenda kugira ngo mubyumve neza, uyu mupira nambaye iyi ngofero uko umeze ni nako ikiganiro cya mbere mwabonye cyari kimeze. Nyuma y'uko ikiganiro rwose kamera barakimara kuzimya kamera, nahise ngira igitekerezo ndavuga nti ariko kumbwiye abantu ko hari umuntu watorotse gereza. Ubu ngubu abanyamakuru bafite amakuru batageze kuri tere n'indi kuri tere baze kuwita, reka mpite nyabaha mbabwire uwo ari we. Hanyuma iki kiganiro nyine kigomba gutambuka nyuma y'iki icyabanje cyabahaga amakuru yanjye muri rusange munabimenye. Ariko ndashaka kubabwira ko nabyo biri mu masomo nize akomeye yatumye nongera no kuvuga ngo u Rwanda ni igihugu gitangaje gifite ubuyobozi busobanuye cyane kubusobanukirwa. Ngaruke ku ijambo umukuru w'igihugu yavuze ngo ntawe uri hejuru y'amategeko. Umuntu ngiye kuvuga abatorotse nabwiye ko ari umuntu ukomeye. Uwo muntu usembanze mubabwire cyangwa mbanze mbabwire ishingiro ryo gukomera kwe. Nanoze kubanza kubona kubabwira uburyo yatorotse. Aya reka mbanze mubabwire. Yitwa Tuyizere Aman Olivier. Tuyizere Aman Olivier ni umujeni. Mushobora kuba mwarumvise umuntu wafashije Kayumba Innocent wayoboraga gereza ya Nyarugenge Mageragere kwiba umunyamahanga. Ni umunyamahanga, ni umuntu ubu ndareba akagari rwose yari atuyemo hakurya yako nabagamo. Ni umunyamisiri ufite ubwenegihugu bw'Ubwongereza wari ufite miliyari 9 z'amanyarwanda kuri konti ku ikarita ye. Rero Kayumba Innocent yidagaduye kuri ku mafaranga ye akoresheje Aman Olivier. Aman Olivier rero ni umujeni mu bijyanye n'ikoranabuhanga, ni umuntu urenze cyane. Wamuhaye telefone, wamuhaye computer, yakora ibintu bihambaye cyane. Ni umwana wize neza wo mu kibosi wo muri famiye yishoboye. Rero Olivier Aman Tuyizere nyina ngo izina rye rindi yarafungiye n'ubundi ibyo byaha bijyanye n'ubujura bukoresheje ikoranabuhanga n'ikindi bintu nk'ibyo. Ariko kiriya cyaha cyo cyakurikiranyweho Innocent Kayumba ntabwo yagikurikiranyweho kubera ko we
yari mu maboko yari umugororwa bityo undi yaramukoresheje yaramufite mu biganza cyangwa ni mpamvu atabatambi mukurikiranye kuko navuga ngo yari mu yabikoreshejwe nkaho ari ku gahato hanyuma ariko yarangije igihano kindi yari afite akirangije arasohoka nageze rero muri gereza ya Nyarugenge hari ya Mageragere amazi iminsi mike asohotse ndetse ntabwo nahise mubona narageze menye makuru yuko ari muri kasho yari muri kasho akurikiranweho kuba yarageze yanoze gufatwa agezeyo tena afatanwa telefone rero muri gereza umuntu ukubwira ngo muri gereza harimo telefone harimo urumogi harimo itabi harimo iki ibintu bikorwa muri bicya gusa n'inzwe nkuko byagenze barakubwira ufete je prakimara gupfa ibintu byose by'amaproduits ushaka gutuma hari ikintu cyateza ibibazo byarinzwe cyane hari mu biro rya Nyarugenge ntahantu ushaka kongera kubikura hahandi numunyu uretse umunyu uvuga ngo ibiryo ushatse kongera mu munyu ntawo umunyu ntawo wabona kwera ko ngo arukuntu nawo batinya ko ari ibintu bavanga ngo bishobora gutanga simbizi ikintu kiba kirimo ni isukari ugura kwa nyirangarama ubwo kire kwivanze n'amazi n'iki simbizi ariko ayo maproduits chimiques ntaho wayakura alcool abantu bogosha baba bayifite ariko uburyo bwo kwinjiza bwayo buri sekirize ku buryo nta buryo umuntu ayikoresha mu gukora produits ushobora kugira icyo zangiza so rero gutyo bibujijwe niko na telefone ibujijwe n'urumogi n'ibindi bintu byose bitemewe birasakwa kandi bigacungwa cyane ku buryo bidashobora kwinjira hariya muri gereza telefone rero amani yaraje arayifatanwa kubera ko we telefone nibwo buzima bwe niko navuga ayikoresha ibirenze ibyo twebwe tuyikoresha n'umujeni wa muntu nyine bavuga ko ashobora gufata yabonye telefone yabonye computer yajya ku makonti y'abana akahakinga amakonti amafaranga n'ibiki ibintu nk'ibyo ngibyo ku muntu utamuzi rero Aman Olivier n'umuhungu wa Minisitiri w'ingabo Minisitiri w'ingabo uyu munsi yitwa Jivenari Marizamunda mbere yuko ajya kuri uwo mwanya yari Commissaire General Commissaire General wa RCS urwego rw'amagereza mu Rwanda mbere yuko ava kuri uwo mwanya yari Deputy Commissioner General muri Polisi y'u Rwanda yari umuyobozi n'ubundi mukuru muri Polisi y'u Rwanda nuvuga ngo n'ubusanzwe ku iranka mu gisirikare ari ku rwego rw'aba general akaba rero ari impamvu uvuga ngo n'ubundi imbere yo kajya muri polisi yaravuye mu gisirikare hanyuma rero Jivenari Marizamunda hanyuma mama wa Twizera Aman Olivier nawe ni umusirikare ukomeye nawe ni umufisi ukomeye njya nirinda kugira ngo nzirinde kubizambya burya iranga ry'umuntu ni ikintu gikomeye utapfa kuvuga hagati yo kuba koloneli cyangwa leta na koloneli ntabwo nzi neza ariko ni hagati aho ngaho mama we rero urumva ko Aman Olivier n'umuntu ukomeye wo muri famiye ikomeye hanyuma rero akaba akurikiranwa nk'abandi ariyo nabwiye ngo ubutegetsi bw'u Rwanda buratangaje arakurikiranwa ise ari Minisitiri w'ingabo bakamujyana ribi ikamufata ikamufunga akorerwa dosiye igashyirwa ubushinjacyaha bukayikiregera urukiko akaburana agakatirwa agakora ibintu by'akabirangiza ejo yakora ibintu akongera agakatirwa ejo bundi rero ngira ngo n'undi yakurikiranye icyaha kijyanye n'ubujura bukoresheje ikoranabuhanga si umuryango we nyine ubwo nta kutagize ariko amani nyine ubujena afite ngira ngo ahari ubwenge afite yumva gushaka akazi kugira ngo mumuhembe ayo mafaranga mu bigo nyine by'ikoranabuhanga mu mwawe mu muhari makeye kubera ko we yashobora kwibonera ayo afite yose ayo akeneye yose yavanye ku makonti yanyu nuko ameze n'umwana wize neza yize mu mahanga umwana ukiri mutoya mu gentleman ngiye twabonanye rimwe tugiye kubana n'abavoka twembi urumva ahantu afungiye nibyo nababwiye ko muri gereza habamo kasho iyo ukoze icyaha iyo ukoze ikosa hari ikosa ukora ukajyanwa muri kasho ariko hari n'icyaha ukora ukajyanwa muri kasho hari n'icyaha none ikosa ushaka gukatirwa muri kasho akavuga ngo kana kubera ibintu yakoze ibi n'ibi agiye kumara igihe kinini muri kasho aramara umwaka amezi atandatu bitewe n'icyaha bakoze cyangwa se n'ikosa bakoze ariko muri gereza niyo ukoze icyaha kiyanwa n'amategeko wishe umuntu uribye ushobora noneho kugezwa imbere y'ubutabera ribi ikaza igakora dosiye ikayishyikiriza ubushinjacyaha ukajya kuburana ku kindi cyaha kitari cyo ufungiwe hari abantu bafite za burundu ebyiri hano bafite imyaka 4 3 5 bakamwita 25 5
hari hano nimo abantu babaje abana baba generali abana baba baba majoro abana baba baba ministri hano bibyamamare eh hari umuntu cyamamare rwose mu Rwanda hari inzika afite umwana mukuru numuye musukomeye mu Rwanda abaye n'umunyamakuru afite umwana ufungiye ibyo byabwenge w'imyaka mu mukuru imyaka 20 n'ingahe nta nubwo ngiye afite inzika afite uwo mwana ariko ndeka nawe ndi bumuvuge kuko singombwa n'umushuti wanjye ariko mukuru cyane mu mwuga kuri njyewe numuye musibi uriya nyine hanyuma harimo abantu b'abantu biyubashye bakomeye bafungiye ibyaha bituma bazamaramo igihe viore ibiyobyabwenge kubicuruza n'ibindi imiryango y'abagerageje bikanga urugomo se so harimo n'abandi bantu rero bakomoka mu miryango ikomeye y'abasirikare y'abapolisi y'abayobozi bakomeye ariko mu Rwanda my friend ibyo perezida yavuze nibyo nta muntu urejeje y'amategeko abo bose barafungwa Aman Olivier Olivier ubu ngubu ngiye bahomera ukira kireka niba yaragarutse mpavuye nta buri mageragere akareka nta ntuza ahantu ari yagiye kwa muganga hanyuma niho yatorokeye uburyo yatorotsemo hari amakuru numvise ntazi niba ari ukuri hari amakuru avuga ko ashaka kuba yaratorokanye n'umucungagereza abandi bati ni ibihuha ibyo simbivuze nk'amakuru so sore zondi nibyo numvise ariko nanjye nzakurikirana kubera ko hano nari ndi ntabwo nabashaka kubaza umuvugizi wa RCS ubu ndaje mubaze abandi bantu namwe mwumvise ko mu kiganiro cyane nabivuzeho ho murabaza cyangwa nari kiganiro kirasohoka ko ngiye na kiganiro nababwiye uburyo natekereje kugikora nyuma nkirangiza ikindi rwango reka ni inkuru nyitegure izabiri standby Aman Olivier nuko yatorotse ajya mbabwira rero yuko nyine abantu muri hanze mumenya amakuru make kurenza amakuru abari muri gereza abari amakuru menshi kubera ko radio televiziyo hariya birakurikirwa kurenza uko abantu hanze babikurikira kubera ko bo bafite umwanya uhagije mu gitondo radio yo ni imwe ifite rendezvous muri mu gipangu cyose rega hariya baho nko muri interna ni muri interna hakajya hakaba amadoritwari abantu bararamo afite ibitanda by'amasuperipoze hakaba aho bakinira ibibuga cy'imipira ibibuga by'imipira amakipe hari abantu babakire bari mageragere bafite amakipe hari ufite ikipe yitwa Esperance ya football Esperance FC akagira ikipe ya basket yitwa Indi One akagira n'ikipe ya volley yitwa nayo ni Esperance Volleyball Club ngira ngo abantu nka Jadoka Star mu gihe bari bafungiye hariya ngo hari abantu bakomeye cyane badeveropye umukino wa volleyball cyane hari ikipe ikomeye cyane amakipe akomeye cyane ya volleyball amakipe akomeye hari ikipe yitwa intare yambara nka PFC umukara n'umweru hariya amakipe yambara amajezi yanditseho intare yanditseho Esperance FC ntabwo ari kuvuga ngo ni bya bintu byo amakipe ahari afite jezi afite amabara yambara Esperance rero isana yambara nka reyo yambara ubururu n'umweru hanyuma intare ikambara nka pere iyo amakipe yahuye uko apena rero byahuye uko babimeze niko hari abya bimeze abantu bose baba abantu bara betting baka betting amasukari baka betting abuzimo bwa rya burasekeje uko ubwo nabizi mu gihe mu mushaka kubaza ngo muzaha kuza kwibaza ngo kuko aya makipe iyo munageze muri brigade abari abantu bibisare aka nk'umuntu ni nk'umucuruzi w'urumo cyangwa n'umujura uzwi ariko azi no gukina umupira kuburyo agera brigade abantu abakire bafite amakipe bagatangira kumurambagiza bakamurambagiza rwose akaza bashyiraho imitungo bakamugura ubwo wambaza uti bamugura gute ko nta mafaranga haba hari ahantu haba amafaranga ari ku ifishi umuntu afite ku ifishi uhahisha ayo mafaranga niyo n'umuntu ugurwa mu mwuga asanga umuntu aguzwe ko bazamuhahira ibintu ibi ngibi kwa nyirangarama ubuzima bwo bwahariya burasekeje nzabo basobanurira ariko nabwo nzabasobanura mu buryo burimo isomo nahigiye uri umuntu ashaka kubaho amafaranga ni mabi cyane muri gereza nahisemo n'uburyo ahantu hatari amafaranga n'ubujura buragabanuka kubera ko niba mfite inkweto nziza n'uyibura yigurisha iki se ntago inkweto ijya kugurisha mu masukari no mu mabiskwi no mu mata biragoye ko ariko ari amafaranga byaba fasta ngira ngo niyo mpamvu ibyaha byinshi nk'ibyo by'ubujura bitakihaba ubona byaracitse hanyuma impamvu ivuga ngo byacitse ko abahaba bambwira ko byari bihari aba bamaze igihe cyangwa se bahaje kenshi so mbibabwiye nyine ngira ngo mubifashe ko hari aho ubuzima busanzwe amakuru rero yo mu gitondo mpamvu nababwira ngo hari aho amakuru mu gitondo saa 11 nibwo radiyo ifungura radiyo
mu gitondo abantu bumva ijwi rya Amerika niyo radio ya mbere bumva amakuru y'ijwi rya Amerika yabaho kahita hajyaho amakuru ya radio Rwanda yabaho hakajyaho zinduka uswakimu na papa kibizu bajyaga bavuga ku rubanza rwanjye bari barangiza umustari navuye hari abantu bose bari banze barangiza umustari urumva ibintu byanjye byacaga mu itangazamakuru noneho nyuma hakajyaho urugaga rw'imikino rwa radio Rwanda n'amakuru ya radio Rwanda uko agenda acaho azamo acamo nyuma umuntu bitadashimu nawe n'umuntu ukunzwe cyane hariya inzu y'ibitabo yadashimu abantu barayikunda usanga bari kubegera amaranse vuba kugira ngo bumve hako dashimu buriya kanzabikubwira turi twenyine ako nizere kumeze neza hanyuma nyuma y'ibiganiro abantu nka bakatege stave mu kiganiro cyabo cy'imyidagaduro nyuma kumugoroba bimwe ntago nabimenya n'abandi bikurikira kwera ko nabaga nibereye kuri site ndi kureba imipira ndi kureba amafilime nubwa mbere abantu benshi banzi bazi ko ndakunda filime ariko hari narazirebye hari filime imwe narebye ndayikunda cyane mbonera imisomo nari ngenewe ry'umuntu wajyaga yari ni filime irimo ibintu by'imirwano ariko umuntu yajyaga kure ajya kwica abantu ngo oya mureke uyu mwihorere hari igihe yazangirira neza nyuma yagiye yarokorwa none yagiye agirira neza mujye mugira neza ni byiza bifite umumaro urenze w'ibindi bintu byose bibaho ku isi kugira neza kwitwara neza gufasha abantu by the way ubu ngubu ndi gutegura uburyo nazo nsura abantu bimageragere ntabwo nayo nsura abantu bimageragere ngewe cyane nabo tuzi nuvuga atari ngombwa nta mutima mubi n'abantu benshi batansuye kumvaga nta mutima mubi ariko ngewe narebanye ko bari ngombwa hari abantu babayo bafite umwenda umwe kuzabona undi mwenda kuko nta umusura ntiyacyakora ntacyo yinjiza kuzabona undi bikamugora kandi hari imyenda tuba tubitse disputa cya mbere twumva nta gaciro ifite iriya yafasha abantu abantu basura abarwayi kwa muganga mufite uwo mutima mwibuke n'abantu bari imageragere bariho ubuzima burenze bw'abarwayi kwa muganga bariho ubuzima they need you hari abantu batagira imiryango ibasura ibafasha kandi ntabwo igororereza ribagurira imyenda barikoca so umuntu ugasanga arakaraba agasubira muri uyu mwenda n'ejo ubundi akamumaraho icyumweru ntasabune yo gukaraba agira naki ariko nanone ugasanga hari abandi b'abanenganenzi kubera ko undi niba ufite imbaraga nta burwayi ufite ukwiye kuba iyo myenda uyishaka hari imageragere ukayibona kandi wayikoreye kandi nzababwira akazi abantu bakora nkanjye nari mfite abakozi batanu mpemba ku kwezi ariko nanjye nagomba gutangira akazi kuri uyu wa mbere ibyo byose nzabibasaba mbabwire uburyo hari ubuzima abantu bakwiye kumva ko bakwiye kubamo n'ubwo bakwiye kwirinda kubamo hano hanze kugira ngo nibagera n'ubuzima nibuna hinduka bazamenye uko bahindukana nabwo bamenye uburyo bashobora kwitwara no kwitwarika kugira ngo bagire ibyo bageraho bagire ibintu byiza babona ariko bagire n'ibibi byinshi birinda rero niyo nkuru ya Aman Olivier nari impereyeho mbonera no kwabwira ko hariya bumva amakuru bakurikira amakuru ayo makuru yose ntabwo yigeze agenwa n'ubuyobozi bwa gereza umuyobozi wa gereza ndavuga bari abafanda abacungagereza oya bigenwa n'ubushake bw'abantu by'amateleviziyo byo izi televiziyo ntabwo ari za gereza ntabwo nabyo mwarimu bizi ni iz'abagororwa hariyo organiza bagatunga televiziyo bakanigurira bonomo nk'imipira y'ibihugu nka maci ya narebye umunsi buri bukenge nsomerwe narebye maci ibishya ya Portugal mbega uru maci rubishya we ariko urumva nagombaga kuyireba kuko yatangiye saa yine kugira ngo ntahe saa sita ne kwitekerezaho ne gutekereza ku byari kuba ku munsi ukurikiyeho nashaka gutaha nkaryama naniwe so nari nkeneye rero kureba iyo maci irangira saa sita narayirebye maci ya Portugal Cristiano yatsinzemo igitego ikindi kirango cyatsinzwe nande na harya umukinnyi wavuye muri Minisitiri akajya muri Bayern Munich akavajya muri Barca avuye muri Minisitiri ninde muri Portugal ndamwibagiwe ariko iyo match nayo irebye nyine irandyohera nubwo yari bishyira irandyohera kubera ko nashaka ikintu kimpuza kugira ngo nze kuryama ntinze none ngera mu buriri mpite nsinzira mpite ngo agacuho ne gutekereza ku byagombaga kumbaho ku munsi ukurikiye yo kuwa gatanu so ayo mateleviziyo rero umuntu areba ibyo ashaka kandi amateleviziyo yabona amazigurwa nabyo muzambaza ngo zigurwa gute nta mafaranga ko zigurwa hanze kandi gereza hari collaboration neza mwari muzi ko ibintu bica kuri YouTube hari ibyo abantu bareba ariko ntabwo bireba kuri YouTube hari ibyo downloadinga bakabijyana abantu bakabireba ubu wasanga n'ibiganiro nk'ibi ntanga bamwe bashobora
downloading bakabijyana bakabireba abantu bakamenya ubuzima bwanze uko bumeze rero hari ibintu byiza abantu benshi batazi ko biba muri gereza reka mbabwira gakuru kamwe numva inkuru nayumvise bwa mbere harya ni nde wayivuze ni mu makuru ya y'imyidagaduro ariko nabasaba kimwe bayivuzeho inkuru ya yo gutoroka imyenda kwa Samusuri nimbivuga abantu mutabyumva mutabisobanukiwe cyangwa se muheruka gereza kera muragira ngo ndabeshya muragira ngo nugushinyagura ariko abantu nka Titi Brown bavuye hariya vuba cyangwa abandi bantu babaravuye hariya vuba cyane umushuti wanjye twadusanzwe tuziranye turanamenya twanaburaniye umunsi umwe tugomba no gusomerwa umunsi umwe ariko baramusubikiye ex dira uhuri cyangwa cyacyo kwiba fone ya DBN acyo mbivuze ariko my friend abanyarwanda bizagorana abantu benshi ntabwo ibintu byinshi biba ari ngombwa ko bigenda uko bigenda my friend bavuga ngo ex dira yaje ngo umunsi umwe mbere y'uko abandi baza yamara ex dira yaje ku itariki ebyiri nk'izo abandi baziyeho igitaramo cyabaye ku itariki ya mbere afite impapuro z'inzira zibigaragaza so nawe nasohoka imana nimushyira imyaka azasomerwa ku itariki 24 nasohoka nawe tuzanakorana ibiganiro by the way tuzakorana ibiganiro byitwa twibutse bya hariya tubibasangize nzabwira abantu banyakiriye muzatangara nkigerayo nzabaha amakuru y'abantu nka ba Apotre Yongwe ameze neza ari kubwiriza abantu bagafashwa Apotre Yongwe ibintu bimeze neza cyane kandi arakubwira ati ngewe ndi mu murimo w'Imana naha ngaha byari ngombwa yuko mpabwiriza nawe yarabibonye yuko hari igihe Imana ikujyana ahantu kugira ngo ugire ibyo wiga ayo makuru nayo nzayabasangiza sibwo hari ikindi ngira ngo hari iby'ikiganiro ni uko mboneyeho kubabwira n'utundi reka kubera ko nzi ibintu byinshi nabonye ibintu byinshi n'izi ibintu byinshi nzajya kubabwira kuri topic imwe ngende mbavungura no ku tundi kugira ngo ngende mba update zitandukanye so ndumva ari ibyo ariko inkuru nyamukuru nshaka kubabwira ni uko umuntu watorotse ni Twizera Aman Olivier umwana wa Minisitiri w'ingabo Juvenale Marizamunda ntabwo ndamenya kugeza ubu amakuru ye nyuma yo gutoroka ariko ibindi ndaje nanjye ndabaza RCS mu biganiro byacu bikurikiyeho niyo itaba ariyo topic nzaba nkora ariko izo update nzazibaha reka rero mbashimire urukundo mbashimire kunshyigikira ndetse no kumba hafi mu kazi no mu buzima busanzwe mbabwire ngo ndabakunda kandi nanjye aho muzanyitabaza ntabwo nzatinda gutebuka kugira ngo mbane namwe kandi nishimane namwe aho bizaba ari ibyishimo mbabarane namwe aho bizaba ari akabura kubera ko ubuzima ni up and down ni bigenda bisimburana reka mbifurize kugira ibihe byiza reka mbifurize kunogerwa na gahunda zose murimo nongere mbabwire ngo ibitekerezo muri commentaire ibitekerezo ushaka kumpamagara ushaka kunyandikira kuri nimero ibiri aho ngaho hasi kuri buri kiganiro hanyuma ukambaza icyo wifuza yuko nazakubwira cyangwa se amakuru wifuza ko nazaguha kandi amakuru mfite ni menshi kandi meza update ni amakuru ya update ubundi inshingano z'itangazamakuru ni eshatu zikomeye to inform cyangwa se informe kubwira abantu amakuru kubamenyesha ibintu iya kabiri kwigisha abantu edike hanyuma n'ikindi cya gatatu to entertain kubaruhutsa kubasusurutsa cyangwa se ku entertainment murabyumva so ibyo byose mu biganiro nzabaha ibyo byose birimo kandi ni amakuru meza atariho ivumbi abamara amatsiko adafite ikintu ahungabanya ahubwo afite ibintu byinshi yubaka ibihe byiza kuri mwese kandi mukomeze mugubwe neza muri gahunda zose murimo muhahe muronke mucuruze mwunguka mukora akazi mubona umusaruro ukwiriye naho utaha